Banyarwandakazi, nishimiye kugaruka kuganira namwe muri uyu mugoroba mu kiganiro cya porogaramu Ijisho rya Rubanda. Iyo tuvuze ngo ijisho rya rubanda nuko abanyarwanda baba bateye imboni bakareba ibitagenda bifuza ko byakosorwa kugira ngo bagire amahoro mu gihugu cyabo. None ndabaganiriza ku ngingo nkazingahe nk'eshanu esheshatu turi bugire bwangu zijyanye n'ijisho rya rubanda, ariko ingenzi ndayibabwira ari ya kabiri. Reka dutangire kuri rwa ruhembe rwo kurwanya ibihuha. Ubu rero maze iminsi nakira amakuru, nakira abakunzi bacu bahangayitse, abanyarwanda batwifuriza amahoro, batwifuriza no kubaho no kuramba, bahangayitse kubera amafoto n'amavideo yakwirakwijwe muri iyi minsi mu Rwanda atugaragaza turimo amapingu mu maboko rwose, ngo agatsiko k'intoragura amayugi za Paul Kagame ngo zatujyanye hariya ngo badufunze. Narabyitegereje numva biransekeje, noneho nkajya ndeba nsanga bafashe arya amafoto y'umuntu dukunda witwa Sankara igihe bamufataga na ya shati yari yambariye, bagiye ku ifoto bakuraho umutwe baterekaho urutwe rwanjye, abashyira hariya ngo dore ngo twamufashe, ngo birangiye bya Padiri Thomas ngo wabishye ngo Perezida Paul Kagame ngo yarapfuye, ngo bamufashe ngo bamugejeje i Kigali. Barakugendera bafata ifoto ya Damiyani ex-prime minister nawe uri kuborera mu buroko azira ubusa, bakuyeho umutwe baterekaho iki gihanga cyanjye ngo dore ngo twamufashe rwose. N'izindi nabonye ari nyinshi da, nuko ngo twageze i Kigali. Cyakora njyewe nabanje kubiseka ngira ngo abantu bose barahita babona ko ari tekinika, ariko naje gusanga atari imikino da, naje gusanga hari abanyarwanda bose byahangayikishije, abatwifuriza ibyiza, abatwifuriza amahoro, bahangayitse rwose ngo twageze i Kigali ngo batugejejeyo, ngo kubera ko nyine ngo muzehe ngo yarabivuze nyine ngo bazadufata ngo batujyane, wari igihe ngo yazisanga i Kigali nawe. Iryo ni rya jwi ryitiriwe Kagame ryabivugaga. Nagiraga rwose bambwira abakunzi bacu mwiturize, dore ndaharindi wese. Hari abari kuvuga ngo ngiye gutembera ngo muri Ruhavre ngo ngende nkopepera abantu nkabya ninyabwira Kagame ngo nawe ngo agende ngo imbere y'abaturage, ngo nanjye ubwo nibyo bari kunyishyura. Ngenda hari rero na Kagame azaza akora nk'ibi nzamwemera. Yarapfuye yaragiye, byararangiye. Ngenda cyari hose ndagera i Kigali ndi muzima, ntacyo mbaye, ndi umusore rwose w'inkorokoro, ndahari gusaza, imvi zimeze nabi, ariko ndahari ntacyo, ntabwo ndasaza. Ubwo rero nagira mbwire babonye izo nkuru zose ngo nagejejwe i Kigali, ndageze i Kigali sindi ndajya gukora iki, barinda bantwara nk'umujura ko nasabye kwijyana, barandetse ngo ngende. N'ubu bazafungura amarembo babwira ati Padiri utega indege wigendere nta kibazo, ushobora kuza i Kigali. Nzizana, ntabwo bazakenera ibyo ngibyo byo kujya kunshyiramo amapingu no kunyohereza za jet privé ngo ndenge mu Rwanda. Ndabyifuza kujya mu Rwanda rwose, ni intego paka ngombe nzabigereho. Ntabwo rero bakeneye kunshyiramo amapingu kugira ngo nijyane. U Rwanda ndashaka kurujyamo, ndifuza kurutahamo, kandi nzarutaha rero, nzarutaha nta n'amapingu, ahubwo nzarutaha izuba riva neza kandi bake muzareba. Biratinze se, mutegereze muzabibona. Abo ngabo batwifuza muri Rwanda bazatubona. Ibyo bimpuha n'amafoto y'amatekinikano nibabikureho. Cyakora mwiboneye ubwanyu nyine ko bashoboye gutekinika ngo umuntu bamufunze kandi ari aho ngaho. Niba ari byo banatwifuriza, cyakora ntabwo bimpangayikisha rero cyane, natwe ntituba twaboroheye. Ariko nyine ngo bababajwe nuko twavuze ngo Perezida Paul Kagame yarapfuye, ariko twongera tukabaza tuti uwo Perezida wanyu niba atarapfuye se akaba ari muzima nk'uko mubivuga, rimwe baravuga ngo arahari ngo nta kibazo, ngo nta n'igicurane ataka. Mu kandi kanya ngo ari mu bitaro, ngo sinzi ari hehe, mu bitaro bya hehe. Mu kandi kanya bakaberwa aho bamubona, bamushyize ko ngewe ntabwo mfite inshingano nk'iziwe. We avuga ko yatowe rwose 90%, arabihemberwa amamiliyoni n'amamiliyoni, umuryango we ubaho mu munezero w'igitangaza, arabihemberwa n'akazi akora. None amaze amezi 7 yarataye akazi, ntawe umubona, kandi icyo bamuhembera ni ukugaragara. Ibyo Perezida wa Repubulika mujye mubimbaza, ntabwo niyamamaza kuri uriya mwanya ntazi icyo n'agaciro kawo mu gihugu, ntazi n'inshingano ze. Perezida wa Repubulika ni represent igihugu, afite role de représentation, agomba kugaragara. Yatagaragara igihugu kiba kiri mu mwijima, yatagaragara ngo ajye hagaragara, ntabwo igihugu kiba kiri represente, ntawe uhari kandi cyitwa umukuru w'igihugu. Uwo muntu rero yarapfuye, nababwiye amakuru ntatekereje, nta rose ntavuze ngo ni ukwemera, ni amakuru atari umukungugu. Ayo makuru kandi narababwiye nti aroroshye kuyavuguruza, nk'uko bavuga ngo rimwe guteranya na rimwe ni kangahe. Paul Kagame umukuru w'igihugu cy'u Rwanda
umaze imyaka 20 ninga hari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda najye Nyamirambo ajye ku Gisozi n'ubundi zari zisanzwe ari inshingano ze akora urugendo asura abaturage abiyerekete dore ndi muzima ntacyo mbaye kwa kundera asanzwe abigenda yego baramutinya yego yabagiriye nabi ariko aracyari president wabo kugeza mu 2024 ngira niho manda ya nyuma yagombye kurangira akagenda ariko kutagaragara kwe kandi turi kuvuga ko yitabye Imana amezi akabashize ararindwi famiye yikagenda ikazimira ntihagire uvuga ntihagire ugaragara ese Janet ko ntabyo kigaragara ngo garagare nawe twireke ese umukobwa wabo dukunda cyane reka mujye dukunda cyane kuko ndamusempa burya cyane ariko noneho yarihishe byararangiye banza nyuma yo kubyara atakishaka ko bamubona uriya witwa Ange kuki noneho atakivuga noneho naza Twitter yajyaga dukangisha nazo ntizikibaho yibagiwe kwandika byagenze gute nyamara ira famille mu bibazo ira famille mu byago ikagira ibyago igapfusha ikabura uyishingurira ikabura uyisura none ikabura n'ubwabivuga muri buka mu Rwanda twaje dufite ikibazo cy'abantu bagize ingorane bicirwa babo burya kwibuka bikavugwa bigira akamaro ntabwo bizuru wapfuye ariko umuntu araruhuka uti umuntu ashinguye hariya byararangiye bya bindi byo gushyira amavugufa ahantu hagaragara byo biracyari mu kibazo gikomeye cyane nababwiye ko tuzabiganiraho nababwiye ko ngenda ndamutse ntorero ko umuyobozi icyo kibazo mu mwaka wa mbere cyaba cyakemutse hose twabashingura rwose sinigeze mbihisha twabashingura mu butaka tugakora ibindi bimenyetso byo kwibuka abantu ariko ibintu byo kwandika amagufa y'abantu ntabwo mbishyigikiye habe na gatoya bibabaza ba nyirabantu yugiye ukamubona urashenguka mu mutima ntabwo ukora icyunamo ngo kirangire ariko iyo washyinguye umuntu ukamushyingura mu butaka ukabuza aho ushyinguye wabishobora ukajya gusura imva ukashyira uturabo hari ukuntu mu bumuntu bw'abantu bwa nyir'umuntu baruhukaho gatoya no kwandika amagufa niba ari byiza ko Kagame atanditse amagufa y'umukecuru we ko atagiye ngo yashyire hariya nawe mu Gisozi ko amagufa y'uwitwa papa we nubwo byo nyine birimo ikindi kibazo ko atagiye ngo yashyire hariya ku Gisozi kuko ari abategetsi bakuru bose badashyiramo ababo n'aba rubanda nyine bagomba kwanikwa hariya kugira ngo abantu bajye bahora bababaye bibuka ibyago byabagwiririye biratuzongera tubiganireho abantu bagomba gushyingurwa n'abayisiraheli ubwabo bashyinguye mu butaka ntabwo banditse amagufa y'abantu nta handi ku isi ibi biba mu Rwanda gusa byo kwanika amagufa y'abantu ngo abantu bajye baza kuyareba nk'abareba ibyiza bitatse u Rwanda nigeze kubibutsa ko cya kigo cyinjiza amafaranga kigeze kuvuga ngo ahantu nyaburanga hinjirije u Rwanda amafaranga menshi iri ku Gisozi ahantu nyaburanga mwabyumvise nko muri pariki ahantu nyaburanga Gisozi gashyirwa mu hantu nyaburanga hinjiriza igihugu amafaranga bagiye kuri amagufa y'abacu bari hariya ndavuga abacu kuko hariya abantu bari imagufa y'abantu bari hariya hari uwamashyizeho amazina ngo amenye ari bande hari ab'inkotanyi zishe hari ab'interahamwe zishe bose barimo hariya bose barimo hariya hari ukibijyaho impaka ibyo mbigarutseho mvuga nti mwuka byaramwe rwose banyarwandakazi dufite ikibazo dufite akaga Paul Kagame yatugiriye nabi kuri byinshi ariko bina bintu byo kwandika amagufa byo ni ikindi tuzabisubiraho igihe kigeze mu buryo bwo gukiza imitima y'abantu atari uguhimana atari gushaka guhisha ukuri ku byabaye mu Rwanda ntabyo duhisha aho ngaho ariko mu buryo bwo gukiza imitima y'abantu none rero reka ngaruke ku mpuha izo mpuha zo kuvuga ngo narafashwe ntabwo ari izo dore ndahari ndavuga ndi muzima ndanywa icyayi Kagame nawe zabigenze nkanjye ubazaba yazutse ariko nagira ngo mbabwire ngo nimwirirwe mushidikanya umuntu yaritahiye ahubwo abafite babandi bakunda itekinika n'impuha nyine nibo bakomeza kubihisha uko batekinika Kagame bamwerekana niko bari gutekinika amafoto yanjye banyerekana ngo narafashwe ibyo mwabyiyumviye nta n'impamvu yo kubitindaho rwose ariko ndahumuriza abadukunda ndahumuriza abatwifuriza ibyiza ngo nta kibazo dufite turahari ntabwo dutinya ubutabera kuko nta cyaha dufite ntabwo dutinya gufatwa kuko ubundi se ninde udushaka aradushaka zari icyaha twakoze ntawe udushaka ari amapingu rero ntayo abo banyabyaha abari bo bazajya bafata bayabashyiremo nibareke kurenganya abantu ngo bajye gukidinapa abantu nkuko bakidinapye Rusesabagina wamujyane hariya bamurenganya bafata abantu b'inzirakarengane nka Bakizito babajyane hariya babarenganya ibyo ngibyo bizahinduka ariko bizahinduka mu minsi iri imbere impuha rero ntazo ndi muzima Kagame we yarapfuye byararangiye
twizeye ko bizatangazwa muri iyi minsi abantu bakiga inzira zo kumusimbura ntibabituvangire ngo bicangacanye ngo bumve nibo umuntu mwana siko na padiri bamufashe ngo ubwo turi kuvuga ko bamufashe kandi atari byo ngo urabishatse kuvuga ko na Kagame buri atapfuye ngo nubwo padiri abivuga mutekinika byinshi. Paul Kagame we arifariki dunia anamwarira noneho babinyigisha no kubivuga no muringara no mu Kizuru uretse ndaza kubasubiriramo no mu Kizuru hose hari uwambwiye ngo arashaka kubinjira mu ndimi nka 25 ngo ariko bigomba kuvuga isi kabimenya. Kera hari indimi zari zizwi Yezu apfa, hari indimi zari ngo kuko Yezu yapfuye babyanditse ngo Yezu umwami w'Abayahudi babyanditse ngo mu ndimi zari zizwi ku isi zose. Izo ndimi zari Kilatini, Igihebureyi n'Ikigereki nize eshatu gusa. Nubwo isi yose yari yabimenye ko Yezu ari umwami w'Abayahudi, Pilata barabitangaje. Kuri Kagame hakenewe rwose indimi zirenga 25 zo kuvuga ati anamwarira rwose anamwarira yarapfuye byararangiye. Paul Kagame kwisha byarashize nuko ubwo rero baramwe ngo muringana ni akufi akufi kara murabiyumva akufi kara Paul Kagame naho mu Kizuru bamwe ngo ikira ukagame ndaza kubibona aho byanditse Kagame yarapfuye byararangiye. Twikomereze rero ku jisho rya rubanda bavandimwe. Ejo nabonye inkuru rero ni nayo yanteye kongera kubaganiriza inkuru y'umwana w'umukobwa. Inkuru yavuze yankoze ku mutima, inkora ahantu irangorogoshora ahantu. Umwana w'umukobwa rwose ambwira ibintu byamubayeho kuwa kabiri ushize kereka hari reka ze nyirebe iyo nkuru rwose. Sofia ambwira ibintu bikomeye cyane binyibutsa amateka. Sofia rwose wambwira ibintu bikomeye. Reka nze ndebe inkuru wanyandikiye hanyuma nyoherereze nyibwire abanyarwanda batwumva muri kano kanya. Iyo nkuru yabereye ahantu hitwa Inyabugogo muri gare. Sofia niho yarari hari kuwa kabiri hagana saa 11 z'umugoroba, saa 11:45. Sofia rero wabonye iki? Sofia wabonye iki? Reka mbabwire icyo Sofia yambwiye. Nyabugogo niho wari ugeze Sofia. Dore Sofia ntatinya no kuvuga izina rye, avuga ati izina ryanjye uzanarivuge, ngiye nitwa Sofia, nta mpamvu yo kurihisha. Sofia rero arambwira ati yari amaze kunganiza utundi tuntu hirya haruguru ambwira andi makuru. Noneho haza kugera ahantu arambwira ngo mbega padiri n'ubundi twebwe abaturage ubu butegetsi bwaradutagangaje, ahubwo ubwoba bwatubitsemo nicyo kibazo duhura nacyo ngo twigobotore. Iyaba twese twashiraga ubwoba twaburwanya, ariko abantu ntabwo babyumva kimwe. Icyo nicyo kibazo Sofia avuga. Gare dufite ubwoba, ubutegetsi bwo bwaraturangije, bwaratuzambije, no ubutegetsi bubi. Ikibazo dufite gusa turifuza ko bunahinduka, ariko dufite ubwoba kubera ko turavuga ngo dukore, tugire icyo dukora tubuhirike, ariko ntitubyumva kimwe. Agakomeza arakamburugera ati ejo bundi kuwa kabiri ahagana saa 11:45 w'iki cyumweru nari ndi muri gare yo mu mujyi downtown, ndi ku murongo ntegereje bise kuri linya ya Kimirongo. Intora mayugi ziraza zifata inkweto z'ababyeyi, ubujerekani bw'amata, ubukomo n'utundi tuntu twinshi aho twari ku murongo duhagaze turebera. Abandi izo ntoragura mayugi barimo gupakira imifuka y'ibyo bintu by'ababyeyi baje gushakira abana ibirayi, barimo kubitwara. Umwe muri ba nyirabyo yararize, nuvuga umwe muri abo babyeyi yararize cyane, numva impuhwe ziranyishe. Nahise mbwira abantu twari twegeranye, ntimwaje tukajya kuvugira bariya abantu, cyangwa dukurure nibura umufuka umwe w'inkweto, na bariya ba nyirabyo barahita bagira intege badufashe. Kandi nubwo ari bane twishyize hamwe ntabwo batuneshe. Sofia azunguza umutwe ati byarangiye, mbuza abo duhuza igitekerezo. Imifuka irenga 8 y'inkweto barayipakira baragenda. Noneho agasoza yicuza ati nanjye nabuze ubutwari bwo guhangana nabo ndumwe, nuko barabitwara turumirwa gusa. Nyagasani natanye ingabire yo gushira ubwoba mu baturage b'u Rwanda.
uwo ni Sofia y'imyaka 27 n'umwana w'umukobwa. Umva rero impamvu inkuru ya Sofia yakoze ku mutima cyane. Ibi ngibi byigeze kumbaho kandi bazanarigeze kubibabwira. Hari nko muri 1995 ndi kuko nanigaga mu Nyakibanda, ndi kuva Icyangugu muri bisi. None ndakugenda twiduyitse ahantu hirya hitwa Ngukira. Harya habaga barabukera niba ari abarabu. Utuvuye ku Gikongoro tutaragera Butare. Hafi ya Zakiramuruza hari. Zakiramuruza banza ariko hitwa. Bisi yacu barayihagarika dusanga nyine bari gukontorora nuko tuvamo bari ibyangombwa. Noneho mbona rero umudamu wari wicaye hafi yanjye ariko atari na kure, abonye bari mu muhanda yatangiye gutura turanyoberwa ikibazo ahuye nacyo, ariko twari tutaramenyera neza inzego z'umutekano, bari bakica n'abantu bakinarenganya abantu benshi, ngira ngo hari n'ibyo. Bamusohoye nabo nkajyamo nari gupfunda abantu tuwamfashije naho n'udutenge nka tune yari yaguze atujyanye i Kigali kuducuruza kugira nyine ngo arebe ko yabona utujanga two kugaburira abantu. Nuko bamusohoye we ibitenge bize barabibona nyine bya bitenge afite agiye gucuruza, barabimwambura. Bamaze kubimwambura baterera hariya, barangije nawe bamubuza kongera gusubira muri bisi ngo agende anasigara aho ngaho. Nkajya numva ikintu kiri kunzamuka mu kintu kivuga ati uyu mudamu se uriya mubyeyi w'umukene turamusiga hano, nitumusiga hano se dore itike ryarishyira yo kugera i Kigali bararimutesheje ritaye agaciro, agatenge yaragiye gucuruza barakamwambuye, ubu se bari kumuhora iki? Uyu nawe ni intera hamwe se? Uyu si cyaha yakoze niki? Abana bese haruza kubagaburira? Kajya numva biranzamukamo nkumva natera hejuru neza ngibi Sofia ari kumva. Umva hari muri 1995, ubu turi mu bihumbi binga, ubu turi mu 2020, ubwo hashize imyaka ingahe 25 sindabyibagira. Ntabwo ndabyibagira. Numvise mbaye ikibwa, numva kumva nta kintu nakoze ngo ndabahansinde cyangwa se nibura mvumbura abantu bari muri bisi ni muze dufatanye turengere uyu mubyeyi ari kurengana tureba, byarananiye. N'ubu ntabwo biramba mu mutima. Ntabwo biramba, nakomeje kugatubura uriya mubyeyi biragenda gute, baramuhombeje sarahikura hariya, ese ubundi yarahikuye nta makuru yenegeze kumenya. Dore umwana w'umukobwa imyaka 25 nyuma yaho arabona abantu bari kurengana, n'ababyeyi yababonye bari gucuruza udukweto, bari gucuruza amata, bari gucuruza udukomo kugira ngo barebe ko nitwo bari kuzunguza muri gare, bagenda abana bakabona icyo kurya. Noneho we ibyo byose yandushije ubutwari kuko yarabajije abo bari kumwe muri iyo tagisi, mwaretse tukajya kuvuganira bariya. Iyo ntambwe we yarayiteye arabareba abona nibyo abandi nyine babitswe mu ubwoba. Ubwo buri wese yenda ndatekereza ko buri wese yari kwibaza ngo twakora iki, ariko bwa bwoba nyine bukabuza abantu kugira icyo bakora. Sofia akavuga ati batubitse mu ubwoba bukomeye cyane, nicyo gituma tutibohora. Nanjye mpamvu ngarutse kuri iki kiganiro rero, revolution tuvuga niba ubutegetsi abaturage nka kuri Sofia bivuga baranje kubona ko burenganya abaturage, kandi nibyo rwose barabikora. Hari n'izindi ngero tuzakubona mu kare, barabikora, bararenganya abantu bose, barabambura ibyabo. Abo babyeyi baje kuzunguza utwo tuntu, batwaye iki gihugu, batwaye iki Paul Kagame, yigurishije utwo tuntu twakitahira. Hari indege ye bamutwaye uwo mubyeyi tw'abana be, kandi nabari abene gihugu barya utwo yahashye katwavuye mu cyuya, bibatwaye iki? Kuki bagomba kumutesa bakamutwara icyo gishoro? Niba ari umuntu wamugurije igishoro ubwo byarangiriye aho ngaho. Aba batwandikira bati nyoherereza amayero 50 nicururiza utuntu, nyoherereza 100, warimuha ukumva ngo babitwaye batyo. Niba mushaka revolution bavandima, mukomereza hariya Sofia yarageze, nawe ndatekereza ko nyuma. Buriya rero ikintu nabuze ubu bwanagize ari nabwo bwaje gufata Sofia, nibura bwo kuvuga ko we wenyine warangije kwimvira mwibyo ntacyo wakora uri umwe, niho hari ikosa mu byukuri. Sofia nizere kunyumva ikosa nibeshyeho, nawe wibeshyeje ubona no gutekereza ngo ndi umwe uri kubyumva mbyemera, numva biri kumbira mu mutima, bura ntacyo nakora sinabanesha. Wabanesha nanjye nicyo nayo wicyo gihe, ubu naje kukimenya nshaje. Buriya yo haguruka ugatera hejuru ugakubita kamo hejuru, cyangwa se ukaba wibitseho ya sifure yawe ya firimbi yawe ukayikubita, birumvikana ko ari risk ubufashe n'ubuzima bwawe bushize mu kaga. Ariko abari deni nuko babayeho, niko tugomba gupfa nyine, nta kundi, nta nikemeza ko wapfa. Yo sifure yawe uyifite ukayikubita ukayivuza, wenda wari kubona n'abandi bazicumuye aho hirya. Yo usimbuka muri iyo tagisi ukagenda ugasumira uwo mufuka, uvuga uti nimureka aba bantu. Harimo benshi bari hafi aho yawe bumva ibintu nkawe bari guhita bahaguruka, cyangwa se bumva ibintu nkanjye icyo gihe nari ndi muri iyo bizi bari guhita bahaguruka. Nubwo tuvuga ngo abantu bafite ubwoba, hari n'igihe twibeshya. Ikibura ni imbarutso rero ni umuntu umwe.
revolution biriya umbwira Sofia uti yaba abantu bose twashyiraga hamwe tugahagurukira rimwe ntibizigera bibaho. Mu byukuri bizabaho, ariko bitangira bitangizwa n'umuntu uyu umwe gusa ushobora kuba ngewe cyangwa wowe, umwe gusa, umwe niwe bitangiza. Ejo bundi muri Sudani umuntu witwa Bashir ari umuntu ukomeye amaze imyaka 30 n'ingahe ku butegetsi. Bashatse kumukura ku butegetsi bateza intambara, igihugu gicikamo kabiri kiva mu bihugu bibiri ntibamushobora. Ejo bundi umwana w'umukobwa nkawe muto gato kuri wowe yaragiye afata umugati, bageti y'umugati, ajya mu kibuga. Umugati bari bawuzamuye cyane, mbese abaturage bagomba kwitwa n'inzara, ashyira hejuru umugati. Ati ibi bintu turabyanze, ntabwo tugomba kwitwa n'inzara kubera uriya mutindi w'umuperezida. Agiye kubona abona 5 baraje, abona 50 baraje, abona 500 baraje, bakoze imyigaragambyo ibyumweru bingahe bihava. Uzaho Bashiri ari Sofia ubu ngubu arirahe hano mu Burayi, baramufashe baramujyana. Yarafashwe. Revolution uko yatangiye. Sofia revolution ushobora kuyitangiza ubutaha n'ibyongera kuba Sofia cyangwa abandi batekereza nkaho ntuzanirwe bibaza ngo sungo abandi ngo barabyumva nkanye ngo cyangwa bafite ubwoba ngo uzasimbukane ufate uwo mufuka maze urebe ikiba. Niba kwicira aho ngaho uretse ko nanjye mbyifuza, ni nayo mpamvu nshaka kuza mu Rwanda, nje nabikora rwose, ndabizi neza ko nabikora. Ariko revolution ikisaba gusa nta kintu, isaba amaraso y'ibitambo yabemeye ku bitambo, ariko ari n'igihe nta nicyo waba, kuko akarengane bose baba bakareba n'amaso yabo. Abo bantu 4-5 bari gupakira ibintu by'abantu muri gara, abantu babafashe bakabacakira bishobora no gutangira aho ngaho ntagire abantu bazongera kwamburwa ibintu muri iyo gare n'ahandi bikagenda bikura. Nuko revolution zitangira Sofia we. Rwanda nziza iyi turirimba ntabwo tuzayigeraho tudakoze dutyo. Ibanga rya revolution iryo ngiryo abantu babyibeshyaho. Abantu babyibeshyaho bakagira ngo revolution iza kubera ko abantu ibihumbi bingahe bateranye ngo bagakora revolution. Abantu ibihumbi bajya guterana biturutse ku muntu umwe. Muri 59 bamwe ntibahakunda kubera ko abantu bavuga iby'amoko bati wenda Abahutu barivumbuye bivumbura ku Batutsi. Abantu bakubitwaga ibiboko 8 buri munsi bari benshi cyane. Nyamara uwitwa Mbonye umutwa wa musaza witwa yakubiswe urushyi rumwe gusa, abantu baravuga ati ntibishoboka. Rumwe urushyi, abantu bati ntibishoboka ibingibi, barahaguruka atakarengane turakarambiwe. Ntiwatangara rero ako gatsiko kigize igitangaza gahiritswe n'udukweto cyangwa agakarito k'amata bambuye umuntu muri gare, kandi babamburaga buri munsi, bakubitaga abagore bazunguza agata, barayogoje ibintu. Umunsi umwe haboneka Sofia usimbukira kuri abo bantu, abantu bose bakavuga bati reka muze muturase, ariko aka kanyaro gahagarara. Ngiyo revolution ya rubanda. Ikiganiro turimo n'ijisho rya rubanda. Ndabasaba abanyarwandakazi mugire ijisho rireba karengane, mugire ijisho rireba karengane. Uwo kari kugirirwa none si wowe, ni mugenzi wawe. Ejo n'uwawe, ejo n'ubundi ni wowe. Nuko batumaze bakatubikamo ubwo bwoba butuma tutinyagambura ngo twirwaneho. Sofia rero ndagushimiye ko wampaye aya makuru. Yabaye kuwa 2 muri gare ya Nyabugogo saa 11 z'umugoroba n'iminota 45, ukaba n'ubu ngubu ukicuza. Niyo mpamvu washatse kubinganiriza, ukabukicuza kumva ntacyo wakoze. Humura karengane, gira ijisho rya rubanda gusa, karahari hose. Ariko umunsi uzongera kubona ikintu ngakiri uzabasimbukiraho maze urebe, uzacunga abantu nibishobora ubabwire iriya jambo uti mwaretse tukarengera bari abantu bange kugute, ubabwire uti ngendagiye, unasimbukire kuri abo bantu basimbuke, ntacyo bazadutwara. Kizeta tuzakomeza dukorera u Rwanda, ntacyo bazadutwara, kandi uzabubohoye abantu wenda uzabafungura amaso. Nuko revolution zitangira. Ushaka ko mukoreza revolution zitegurwa zikanakorwa, nuko nta kundi. Sofia, ibyo bitekerezo wiyumvamo ntugire ngo bifite wenyine, ni benshi babifite koko, bagatsikamirwa n'ubwoba bwo kudatangira, bakavuga ati hagize ubikora nanjye namufasha. Harabura abatangira, nicyo kibuze, harabura abatangira. Ababivuga bakabisobanura, dore turahari turabisobanura, kandi nabyo ni ngombwa. Ariko harabura abatangira igikorwa ni nk'icyo cyo kuvuga ngo dore iriya ntoragura amayugi nk'uko wazise. Ntabwo ari intore ziriya, ni ntoragura amayugi. Nta ntore mbonyemo ziriya ntoragura amayugi, ntabwo ziri butagangaza uriya mukecuru. Ni muze tumurwaneho, wenda dukubitwe dutsindwe, ariko twirwaneho. Ubutaha niyo ntoragura amayugi izabanza itekereze 7 mbere yo gukora igikorwa. Hari intambwe izaba yatewe, sinkubeshye. Urakoze Sofia rero. U Rwanda twifuza, u Rwanda rwiza ruhumeka ituze n'amahoro, n'urwo ngurwo nyine twageraho ari uko tubashije kwirwanaho. Sofia, Imana ikumpera umugisha, Imana igukomeze, ariko ubutaha nubabona
sha wabona ari wowe wa mukobwa wo muri Sudani wenda washyize umugati hejuru nawe ukavuga uti akarengane turakanze, uko nakumvise uri muri dero ukomeye, amaherezo tuzahura. Imana iguha umugisha ukomere cyane. Undi muvandimwe yanyandikiye aranyandikira ati narabumvise ibiganiro mwakoze mu minsi ishize, mwavuye cyane abaturage barengana cyane bo kuri Banyahe na Kangondo. Ati ariko se kuki mwibagirwa nabo ku giti cy'inyoni, n'abikiruhura, n'abanyabugogo nabo basenyewe bakirukanwa mu byabo kandi nta ngurane bahawe? Nibyo koko hari henshi abantu bagiye basenyerwa, hari ahantu henshi bagiye bahatirwa kwisenyera. Turibuka n'abo bandi banyamirambo bo hafi y'isoko babwiye ngo nibisenyera amazu. Ntabwo tubavugira bose icyarimwe. Icyo dukundira abaturage ba Banyahe na Kangondo nuko nyene bameze nka Sofia. Harimwe abumvise neza ko karengane ntawe uzabarenganura, badateye hejuru ngo bivugire. Nibo twumvise mu menshi ishize. Akaba ari nayo mpamvu abantu b'intwari baryo babigira bati ngewe amaraso yanjye bazamenere mu kibanza cyanjye, ntawe nakibye, nta cyaha ndimo, bazaze bahansinde. Ariko icyo ashaka so kwicwa, icyo ashaka no kuvuga ku mugaragaro, no kubura amaso nicyo baturushije, akavuga karengane ke. Niyo mpamvu Kangondo na Banyahe ari abantu b'intwari cyane. N'ahandi niko bikwiye kugenda. Nabo ku giti cy'inyoni n'ibisuganye, n'abikiruhura n'ibisuganye, n'abanyabugogo n'ibisuganye, nabo batere hejuru bivugire. Nibamara kuvuga n'abaturage twese tuzabumva niko bimeze. Ubu ni ibihe bigeze. Revolution si amagambo, impinduramitegekere si amagambo. Impinduramitegekere ijyanwa nuko hagira abantu nyine bahaguruka bakabikora. Mboneho akanya ko kwibutsa kuko twarabivuze koko abo Banyahe na Kangondo mu minsi ishize kuko babashije kuvuga ikibazo cyabo kikumvikana, ko hari abantu rwose dore mu imvura igiye kugwa biyemeje kujya muri ariya matongo, baranyagirwa, abana bakagombye gutangira ishuri nubwo bataratubwira igihe rizatangirira mu buryo bugaragara. Bazakenera udukayi, ntacyo ababyeyi bakigira, wakodesha akazi warakamwambuye. Twese twavuze tuti abagira neza abantu b'abanyarwanda bari hanze dushobora kwisuganya tukagira 20-10-15 tukoherereza bari abavandimwe. Noneho hari harabuze inzira, ariko nabonye umuvandimwe witwa Sylvie Mukankiko yakoze afite agakipe bari gukorana, noneho bakora inzira yitwa GoFund. Link ngiyo nayibonye, bahuzangira ngo ngaho gerageza padiri niwe wasakuje cyane ushireho 10 turebe ko rijya. Nuko ndagerageza ndisakasaka iryo 10 bahoze basaba ndibona ndishyiraho, mbona rigiyeho, mbona na message nshimira ko mbikoze. Ubwo rero Sylvia iyo link arayifite rwose kandi irakora, nabibonye kwikora. Noneho twagerageza bwangu muri iki cyumweru kije, no mu ntangiriro y'ukwezi gutaha yenda abantu bagashyira hamwe 10-20 uko umuntu ashoboye na menshi ntiyakwanga kujyaho. Noneho bari abavandimwe tukagira akantu tubohereza kagaragara, wenda bakabagurira icyo kiro cy'umuceri niyo cyaba cy'umunsi umugoroba umwe, ariko hari igikorwa kigaragara twakoze. Ibi turabikora si twe twagombye kubikora, ni leta yagombye kubikora. Ni leta yagombye gufasha abaturage bayo. Nta bantu bagombye kwicirwa n'inzira mu gihugu bameze nk'abadeplacer de guerre mu gihugu kitarimo intambara. Aka ni akaga u Rwanda rwagushije, ariko turabikora kuko nta leta ihari. Nta leta, perezida yarapfuye ntibashaka kubivuga, nta ushishikajwe n'ubuzima imibereho myiza y'abaturage, bose bari kwisahurira gusa biba nk'uko n'izindi ngero umuntu yashakisha yazibona. Bari gupiganwa no guca amande, noneho dupfukamunwa twarazamutse mu giciro. Ariko abaturage baragowe, no gucibwa amande buri munsi. Bari abategetsi tutaza baribo bajya kwihereza mu mifuka y'abaturage, barinjira mu mazu, barambura utwo babonye twose, wagira ngo twabaye ko Zaire ya kera. Zaire, u Rwanda ruri hanyuma ya Zaire ya kera, aho wagendaga hose bakagucurika ibyorezo 5 turabivuga mu kanya byadutse mu Rwanda mu kanya. Ibyo byorezo turaza kubivuga mu kanya, n'ibyo ngibyo nyine bitagangaje abanyarwanda. Ibyorezo 5 ni nayo message ngira mu muze gusigana nyuma y'iki kiganiro. Mu Rwanda hadutse ibyorezo 5, ibyo byorezo 5 nibyo bitagangaje abanyarwanda. Ubwo rero GoFund ya Sylvie Mukankiko rwose ikwirakwira ahantu hose. Abanyarwandakazi, barundi kazi, namwe bavandimwe mwese mu bw'ikinyarwanda mu nyumva, nyabone dutabare bari abaturage ba Banyahe na Kangondo, tugira gakunga tubagenera. Bari umuvandimwe yatwibutsaga ba giti cy'inyoni, Kiruhura na Nyabugogo n'ahandi, nabo bishyira hamwe bisuganye bavuga karengane kabo. Utivuga karengane kakuriho, abandi bashobora kutamutinyuke mwubura amaso.
mwubura amaso muvuga akarengane kandi mukavuge kumugaragara mugashyira mu itangazamakuru muduhamagare tuganire bivugwe mugani w'umuvandimwe wazumbwira ati ni mu bivuge n'ibishaka bigere no muri Loni ni mu bivuge rwose ahantu hose bamenye ibiri kuba mu Rwanda nibura. Urakoze rero ku kibazo cy'abanyana Kangondo karengane bari abantu bagiriwe karakabije rubanda reba bari abantu bakwiye gufashwa no gushyikirwa. Revolution izaturuka Kangondo n'abanyahe kubera ko nibura hari abanyarwanda batinyuka kuvuga karengane ka igihe kirageze rose urabiciceka ubundi ngo wunguke iki bivuge akarengane kavugwa kamenyekana abanyarwanda bagirirwa. Ikindi kintu twifuza kuganiraho abaturage babonye nubundi barongera bitwandikira nubundi nabonye message inyandikira imbwira ngo nukuri ikibazo cy'abagororwa kirakomeye mwigiceceka abagororwa barashize bazira kudasurwa. Abagororwa barashize bazira kudasurwa kubera ko bababujije gusurwa kandi nta nicyo babamariye batabatunze. Muribuka ahandagira mu mbibutse umuntu w'intwari cyane w'umuyobozi wa gereza yagize ati yaranditse yafashe urwandiko aratabaza rwose pe iyo nkuru yanyuze no mu gihe no mu museke. Uwo muyobozi w'intwari abantu bagombye kumenya yitwa CSP Iyaburanga Innocent bivuga umuntu udafite icyaha. Iyaburanga Innocent amaze iminsi mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwitwa RIB afunze kuko yantinyutse kwandika ibaruwa itabariza abagororwa. Yayoboraga prison ya Gicumbi. Uyu nguyu niwe wahuruje Musenyeri Nzakamwita amubwira ati abantu barampfanye abantu baranshiranye cyane abarwayi abanyantege n'abasaza bo bimeze nabi rwose ntacyo bakirya bwakimeze nabi hano bwaki yaratongoye ni mutabara aba bantu batampfana batanshirana. Yanditse urwandiko rero gusaba inkunga y'abanyantege nke. Wumve umuntu w'umutagatifu ndakora gusaba inkunga y'abanyantege nke. Yari yandikiye umuyobozi ibarwa mfite hano niyo yandikiye nako singiyewe uyifite niyo yanyuze nibura hariya mu museke niyo yari yandikiye umuyobozi wa ADPR y'Ibyumba. Yandikiye Gicumbi kuwa 19 z'ukwa gatandatu undayibona kuri 20 z'ukwa gatandatu uyu mwaka. Impamvu gusaba inkunga y'abanyandenyenye. Bwana muyobozi mbandikiye ibaruwa ngira ngo mbasabe ko mwadutera inkunga y'inyongera funguro y'abagororwa b'abanyantege nke n'abandi bagize ikibazo cyo kubyimba amaguru kubera imirire mibi. Ibi bikaba byarakomotse ku ngaruka z'icyorezo cya COVID-19 kuko abagororwa n'imfungwa badasurwa. Iyo ni point ya mbere. Yandika point ya kabiri. Bwana muyobozi muramutse mutuboneye sosoma indagara n'isukari twabasha kuzahura abo banyantege nke. Icya gatatu mugira amahoro. Arasinya Innocent Iyaburanga CSP umuyobozi wa gereza ya Gicumbi. Nabyumvise umushumba mwiza? Nabyumvise. Uyu mugabo n'umutagatifu. Ashinzwe gereza ntabwo ari wowe bafunze, ntabwo nubwo ari ushinzwe kumenya ibyo bafungiye, ariko nibura imibereho yabo arayireba. Arabona ko ari ababyimbye amaguru, arabona ko ari abanyantege nke bakeneye gutabarwa abavandimwe. Uzi icyo bwabutegetsi bw'intoragura bamayugi bwamukoreye ubu bwaramufunze kubera ibyo ngibyo. Bwaramufunze burangije buvuguruza niba ari wa Musenyeri Servire yane Nzakamwita yari yanditse ahamagara abakristo be ngo bitabe ubu butumire bw'uyu muyobozi. Ubu iki gikorwa bari gukora ni igikorwa cy'ibikoko. Iki gikorwa bari gukora nagira ngo mbabwire nkurikije amakuru nkomeza kubona gereza zose zifite ibibazo. Zose abantu bari gupfa ntabwo ari kuvuga gusa ngo babyimbye amaguru, bari gupfa bazira imirire mibi. Intoragura amayugi rero ngo z'abayobozi zirabareba gusa zikavuga ati mubareke babyimba amaguru babyimba inda iturike nta kibazo. Ariko nibyo barimo. Nimubareke babyimba amaguru ashwanyuke mubareke babyimba inda bapfe nta kibazo. Nibyo ngibyo gereza zabaye mu ruwari niko babyita mu Gifaransa. Mu ruwari no kuvuga ni nko mu ruhukiro naho abantu bagomba kugwatu. Mu kugushyira ugiye gupfa. Kubera iki ntacyo bakirya nta ubafasha nta ubitayeho. Dore umuyobozi umwe arabivuze nguriye. Uravuze make nyene. Avuze make ntavuze ukuri kose, avuze make. Ntavuze abapfa, ntavuze iki. Arasaba gusa inkunga y'abagira neza kugira ngo nibura arebe ko arawe arokora ngo twashobora kurokora abo banyantege. Nyamara baramufunze. Iyaburanga Innocent akwiye gufungurwa
kubera ko uwamufunze amaherezo azamubazwa byanze bikunze, azamubazwa kuko uyu ni umuntu w'umugabo, uyu ni umuntu ukwiye kuzamuka mu ntera, ahubwo agashingwa amagereza mu rwego rw'igihugu, kuko nibura we yashishikariza abashinzwe amagereza kumenya abo bashinzwe. Abafungiye muri gereza si ibisimba, ntabwo ari ibikoko, ni abantu baba babujijwe uburenganzira bwabo bw'igihe gito, ubundi bakagombye gusubira mu byambo no mu ngo zabo no mu kazi kabo. Ntabwo ari abantu bo gushyira hariya ngo babyimbe ibirenge, babyimbire inda, baturike. Ubwo rero iyaburanga Innocent, izo ntaragoramayugi zimubitse zikwiye kumurekura agasubira mu kazi ke, ndetse byashoboka zikamuzamura mu ntera, kuko niwe ukora akazi kuzirusha. Hari abandi basore b'urubyiruko rero bankoreye ikiganiro muri iyi minsi, ikiganiro gikomeye cyane, barambwira bati padiri, muri bya biganiro ukora byaba iby'urubyiruko byaba n'iby'abandi, mutuvuganire nibura musakuza ikibazo turashize, twishwe n'inzara kubera leta ubwayo yabyoruganije. Tezisha iyo leta yabikoze ite? Ati twebwe urubyiruko nta mirimo dufite, ariko hadutse ikintu gikomeye cy'ivangura ryo mu rwego rwo hejuru. Ese iryo vangura ryifashe rite? Bati hano hari ivangura ry'abantu b'abakire bafite ubushobozi n'abakene baciriritse, abakene baciriwe ubwo gupfa. Ndishaka ko mukabiza ibyo ngibyo mubwira n'ibiki. Bati dore kubera ko nta mirimo, ikiba gisigaye nuko abantu bakwishakira uturimo, bagacuruza utuntu, mbese bakihangira uturimo ngutwo. Bampa urugero rw'ibyo byo gucuruza nyine, bimeze nka biriya Sofia yavugaga. Hano bakora ku buryo kugira ngo bakwemerere gucuruza ugomba kuba umuntu ufite amafaranga, none ukajya kugura imyanya mu masoko, ukiyandikisha kugira ngo uzabone nuko utanga umusoro. Umuntu udafite ubushobozi bwisumbuye bwo kujya mu masoko ntiyemerewe gucuruza muri kiriya gihugu. Ati ngaho aho dushirire rero, ngaho aho abantu bacishije bafite ubushobozi buciriritse bashiriye. Kuko ibyo ari byose ntitwareka mu zari zitwice, turagerageza nubwo batugira nabi, ariko turagerageza. Atari ko utangiye aka business nk'ako, usanga aribo bari kwirukankana, ukiruka mu gihugu ukajya aho wibaza niba icyo gihugu ari cyawe koko. Barakwirukankana nk'uri mu mahanga, barakwirukankana se hari uwo wibye, barakwirukankana wakoze icye cyane, barakubitwa, indembe iravuga, inkoni ziravuga, ugakubitwa ukagera aho wibaza niba uri inzoka bari gushaka kwica, ni buri gikoko, kandi uri gukora iki? Wanze kwiba, wanze guhemuka, uri kwirwana, uri kwishakira imirimo. Ntawe kugujije, ni wowe wirwanyeho, baragukubita ukagira ngo uri igikoko. Bakasangwa se bakaza bakakwambura ibyo bicuruzwa byawe. Ni ibicuruzwa n'ibyawe, wabiguza amafaranga yawe, bakaza bakakwambura bakabijyana, ubu ukabura n'abiguza, cyangwa bakabimena, bakabisandaza, bakabyangiza mu yandi magambo. Iyo leta ni bwoko ki ikora ibyo ngibyo? Ibyo ngibyo birakorwa buri munsi. None rero umuntu akibaza nyine, urwo rubyiruko rwavuga ati byateje ubukene n'inzara muri rubanda, ku buryo havuka n'ibindi bibazo bikomeye. Barakomeza ntugire ngo bahagarariye aho ngaho, mbere yuko tubizirikana, birateza ibindi bibazo bikomeye cyane. Byateje ubukene n'inzara muri rubanda ku buryo butangaje, ku buryo bukomeye cyane. Urubyiruko rwabuze icyo rukora, abakobwa bakajya mu busambanyi, iyo bagize amahirwe bakabona n'ubasambanya, kugira ngo barebe ko babona utwo tuvuta bakeneye, barebe ko ari akantu babona. Ati ntabwo bihagararira. Abakobwa rero bagiye mu busambanyi, bibyara ikindi kibazo gikomeye cyane. Ati ubu hari ikibazo cyavutse cy'abana batwara inda batagejeje ku myaka. Leta ikadukira ababyeyi, ikabikoma ngo ababyeyi ntibita ku bana, ngo bataye inshingano z'ababyeyi. Bati leta ntiyemera ko ariyo nyirabayazana yateje ubukene n'inzara mu miryango iciriritse. Ati icyo kibazo kiraduhangayikishije cyane ku buryo bukomeye. Leta rwose yarabipanze kugira ngo ikeneshe abantu, ibicisha inzara, yarangiza ibyo bibazo bindi bigenda bishamikiraho nyine ikabyigurutsa ngo ntabwo ariyo bireba. Hanyine niho abantu bagomba kwibaza, niba urubyiruko rutakarushya n'abaturage bataka batya, iyo leta se murumva ari leta mwebwe nyine? Uretse ko na perezida yipfiriye bakabihisha, iyo leta mwebwe murumva ari leta? Iyo mwamaze kumenya ko atari leta, iyo twamaze kumenya ko atari leta, ni ukwiga inzira zo kuyitumura ikagenda ikavaho. Ari naho urwo rubyiruko rwambwira ati hari ibyorezo 5 byateye padiri hano muri iki gihugu, ibyo byorezo nibyo bigiye kutuma. Ese ibyo byorezo shaho ni bihe? Nari niteze ko bagiye kumbwira ko ari indwara nyine zindi zateye. Barambwira bati icyo cyorezo cyitwa polisi, cyitwa daso, cyitwa inkeragutabara, cyitwa Rwanda Revenue, kikitwa naguma mu rugo. Ngibyo ibyo leta ikoresha kugira ngo dutindahaze iturangize. Polisi aho yaturindiye umutekano, hari igice cy'abapolisi rwose cyahindutse abajura, gishinzwe kuza kutwambura ibyacu, kudutera ubwoba,
gukora amanyanga yose kugira ngo gikenesha aba ati kitwa daso n'ingera gutabara abo n'urundi rwego abo nibo batunihagura nibo batwirukangaho nibo batubuza uburyo nibo batumenera ibintu nibo badusahura ibyabo nibo badukubita bakatumena imsiko abo bantu twibaza niba ari abanyarwanda cyangwa niba ari abacanshuro b'abanyamahanga ibyo ni ibyorezo rwose bidukomereye iyo ugize aka business gatoya uzamuka dasi kugwa nako Rwanda Revenue kugwa hejuru ikaguca imisoro n'udusoro n'ibitarabayeho bariya bo baguca amande iriya yo ngikuzanira imisoro bagatangira kugusoresha n'ibitarabayeho ongeraho guma mu rugo baratubuza gukora nyamara bakadusoresha mu gihe tutakoraga abo bantu baba muri iki gihugu ntibaba muri iki gihugu bakorera abanyarwanda bakorera ndiko tubona busara abajura kabuhari ngibyo ibibazo urubyiruko ruriho rwibaza bati ibyorezo kitwa polisi icyorezo kitwa daso icyorezo kitwa inkeragutabara Rwanda Revenue naguma mu rugo ibi bintu turabikizwa n'ikimuka byara ahangaha rero ubwo barambwira batubivuge ubwo ngiye ndabivuze nyine nose nakora iki kindi uretse kubabwira rubyiruko nti ibyo byose muri mukabyita ibibazo bikomeye ibi ngiye abantu bashobora kubikemura mu minsi 8 gusa cyumweru kimwe ibi byose bikabirarangiye abo ngabo baza kubakubita mukiruka abo ngabo baza kubambura ibyanyu abo ngabo mu bashinganye ijosi iminsi 8 gusa babareba bakabayoberwa kandi nabo n'abanyarwanda nuko abacanshuro nyine nkuko mubivuga mu bashinganye ijosi gusa la désobéissance civile la no coopération mukavuga mutababa n'icyo bashaka nanubwo ngakurya Sofia bivuga ntabwo bisaba ko abanyarwanda bose miliyoni 12 n'impinja n'abataravuka bahaguruka kugira ngo bakore revolution ngiyo ngiyo bisaba urubyiruko nkuko bumeze yo muri 8 mukaba 20 mushatse mwaheraho muri muti mukiyorganiza muti daso naza polisi naza inkeragutabara nizije kutumenera ibintu duhagarare tumushinganije simaze turebe ko bigenza mukabikora none mukabikoresha bundi ntabwo yazagaruka mwabyari mba mukamufata namwe mukamujigura nikoze ariko se bazajya bakubita muri bisimba bo ingono wayibacishaho uwo mupolisi iyo nkone awukubise uyimucishijeho wowe ntabwo yamunyuraho ntabwo yakumva kwiryana uwo daso wigize igikenya mu murambitse hasi muri abasore mukavuga ati ntuzongere kutunyara hejuru muratekereza ko yagaruka mwebwe iyo ngera gutabara yigize kagarara ihembwa yo mwatanze n'ubundi muyifashe mukayirambika hasi mumwice muramenye mukabira amaraso y'abanyarwanda mukeka ko yazagaruka uwigize agateba yorivu kandi by'indangare komini rabitwara niko kera bajyaga batubwira imigani ntabwo ndi kubaca imigani nyobewe ku kibazo kimeze kirakomeye cyane ko kirakomeye sindi yobewe ariko igihe kirageze kukize mugomba kwigira agatebo nyine igihe kirageze upfa kutabikora uri wenyine gusa bagutsinda aho ngaho mugure amafirimbi yanyu muyagire yonyine muhera aho ngaho daso naza muri 10 muri 20 mukubita amasifura yanyu gusa wenda baze babafunye ko mwavugije amafirimbi mutangire mutyo maze murebe mutangire mutyo ifirimbi yonyine muyivugirize izo ntoragura amayugi zije kubabuza uburenganzira bwanyu maze mureke ibintu bidahinduka mubigerageze ariko ndi kubabwira mbizi ifirimbi yahiritse ubutegetsi muri Ethiopia muzajye mu mateka yabo murebe bira byose babikora kubera ko babiruka mukiruka muhindukiye mukabureba uwo biruka ngaho nawe yahagarara gatoya akabanza kibaza ibyarimo mubashinganye ijosi gatoya gusa ntabyo muzi ni mubigerageze murebe mwitegereza ngo abanyarwanda ngo guhera mu ruhengeri ngo kugera icyango ni butanyuze ikibungo ngo tugomba guhagurukira rimwe kugira ngo ibintu binduke mu Rwanda reka da hera mu mudugudu urimo wowe mudugudu w'iwanyu niba muri urubyiruko babarenganya mu mudugudu w'iwanyu mwisuganyiriza aho ngaho muhangane na mudugudu na mutekano na zira daso na zande zizana mu mudugudu niba muri mu kagari k'iwanyu revolution mwe yishira Kigali ni muhere mu kagari k'iwanyu ubu ngubu nayo gahunda mu byukuri mupange revolution mutarenza kagari wenda mwegezeyo gatoya mugere mu murenge ariko nimwigumira mu kagari niko muzi mupange revolution muvuga reka dutekereza kagari kacu abantu bareke kutunyaraho mu kagari k'iwacu buri kagari kirwanaho maze murebe ukuntu ibintu bizagenda ntabwo bisaba ibifaru ntabwo bisaba padiri ko ajya muri Loni ngo ajye kuvuga ngo bamutekano na bamudugudu na bamutwara sibo bamaze abantu reka niyo wazana ingabo za Loni ntacyo zakemura kuri ibyo bibazo birakemurwa namwe ubwanyu aho ngaho mu mudugudu mwisibo mu mudugudu mu kagari no mu murenge nta handi Kagame mwihorere yaripfiriye bazamushingurira igihe bashakiye ibyo birabareba mwebwe nimwirebere ibi byorezo muri kuvuga iyo polisi basanga iwanyu iyo dasi basanga iwanyu izo yongera gutabara basanga iwanyu iyo Rwanda Revenue basanga iwanyu ikajya ikuba ibiciro bitabaho kugira ngo igufungishe business bitangiriye
revolution ntabwo igomba gutangira abanyarwandakazi. Rubyiruko mwebwe mumbaza biriya bibazo tuganira kuri biriya. Revolution nta handi igomba gutangira naho ngaho. Mwitekereza kure, mwitekereza ngo ku Gisenyi bazaza kudutabara ngo ku Kibuye ngo nabi Butare baze ku Gikongoro kugira ngo dukore revolution. Revolution iri wanyu nimutinyuye. Ubundi se ukomenera ko biriya bintu nyine turaducuruzwa warubonye, ubundi saba kwifuriza amahoro. Ufata turadukwe muvyeyi yarazanye kuzunguza kugira ngo areke ko agaburira abana, abo bana saraza kubatunga, mumubembereza mwikimwebwe. Umva ibyo Sofia tubwiye bira bitekerezo Sofia yiyumvamo ni mubishire hanze. Mugende mwegera nimubona karengane banzu sori firimbi intambwe ya mbere. Uvuze ifirimbi uri uwa mbere ntunatekereze ngo se ngubira ngo bane ngo bafite ifirimbira ngo ninyivuza ngo yivuze ikizabuza mu muti. Hari igihe wazwe gusanga 500 barazifite bakazivuza revolution ikabitangira. Kira cyorezo kitwa polisi cyangwa daso cyangwa inkeragutabara cyangwa Rwanda Revenue ni mu muvugiriza ifirimbi ntiyiruke ntagende nawe azaba ari igikoko nk'abandi, ariko ntibishoboka ziruka azabuzwa se n'ikikwiruka. Muzimuvugirize mushikana nta kundi byagenda. Abanyarwandakazi dushakira umuti kure, umutima urawifitiye mu biganza byanjye. Rega le peuple, ubutegetsi bwose buri mu biganza bya rubanda. Iyo ni ingingo ya mbere ko yitegeko nshinga ry'u Rwanda. Ubutegetsi bwose buturuka kuri rubanda n'ubwa rubanda bwo ngubwo. Kabiri, ubutegetsi n'ubwanyu nabo bariya n'abacanshuro. Ubutegetsi yo muhari ububasha rero mukabuharira abacanshuro nyine bakora nk'abacanshuro. Yewe Rwanda nziza twaririmbaga rwose nta kundi yaza tutayirwaniriye. Reka ndebe icyo muri kumbwira muri comments, ndebe ibitekerezo bitancaho. Muravuga iki bavandimwe muri gutanga ibitekerezo ki? Niba hari abatanze ibitekerezo Tarisisi ati inshuti za kadasohoka twahageze murakoze. Perezida woye wone Moyize komeza utsinde ukuri kuganze. Urakoze cyane Moyize we. Arine nawe uti Kizito Mihigo sinigeze mubona, numvaga indirimbo ze ari uwunga abanyarwanda. Nyuma yo kwitahira kwe hashize ukwezi narose inzozi mubona ku mupaka w'u Rwanda hari uruzi ategera urubyiruko ubwato buja Rwanda. Ategera urubyiruko ubwato buja Rwanda. Amaye gwara gutega amato. Yumva ko Kizito ari kubategera amato mu mujye mu Rwanda. Ndumva aricyo Arina yashatse kuvuga. Urakoze Arina. Kizito Mihigo n'urugero rw'urubyiruko nyabone mumurebereho. Ntago ari umuntu utagira icyo akora, ntago ari umuntu ureka bakamwica gusa. Yakoze ubutumwa bwe araburangiza. Bamubujije kubukomeza ariko yari yabukoze kandi icyo agomba kuvuga yari yakivuze. Ubu ngubu arabashyigikiye rwose muri revolution ya Kizito Mihigo nyine niko tuyita. No kuvuga revolution ntabwo tubabwira ngo mwirwaneho ari kugira ngo mubibe urwango. Ntabwo tubabwira ngo birabyorezo mu bihagarike ari ukubera ko mitewe n'umutima wo gushaka kwanga abandi mubavangura uya. No kugira ngo tugire u Rwanda rwubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. U Rwanda rukunda abandi, rukunda n'abanyantege. Bira Sofia avuga ngo numvaga nasimbuka ntago ari uri kwirwanaho, nta n'icyo ari gusaba we, ariko no kubona abanyantege nge bari kurengana. Urwo nirwo Rwanda ruzima, urwo nirwo Rwanda rwa Kizito Mihigo, nirwo yifuzaga, nirwo yashakaga. Douglas uti mukomere cyane mwese bavandimwe, mbakundira rwose umurava mufite, byerekana ishyaka ryo gukunda igihugu cyacu ureke bari abatubeshye. Bari zirantoragura amabigizi turese ngo ziragikunda bwahe bukajye. Mwirinde gutuka padiri, mugire ikinyabupfura n'uburere. Uwo ni Prince uba bababwiye. Prince jya ubigisha bari nta kinyabupfura bagira nibyo. Jya ubafundisha Prince bumve ibyo gutukana. Barabura kuzana ibitekerezo bagatukana ariko nta bitutse ntacyo bidutwara. Bari nibo bagaragaje ko adafite uburere buhagije gusa nta kibazo. Mukomere bavandimwe mwaharaye. Ni sawa we Esperance wabivugaga. Burundiano watuka padiri yabatazi ibyo avuga. Oya niho Burundiano nari ngwerutse n'ubundi. Yego aho bukera Kizito Mihigo araba umutagatifu cyangwa Ange Gardien hatarashira n'umwaka atashye. Ibi nibyo niba mara kuvuga ko Kagame yashyinguwe uzareba na Rome izahita itangira ibikorwa rwose byo kumisha mu rwego rw'abatagatifu. Naho kuba Ange Gardien arabikora singubeshye Esperance araturinda araturengera. Ujya kurya amashyirahamwe akaririmbo ka Kizito Mihigo mbere yo gusinzira umusaba uti Kizito nanjye unsure cyangwa umurikire iyi ndirimbo yawe aho bavuga indirimbo ze
aho bifuza ko bamurikira arakumurikira kandi azana kuba hafi. Ange Gardien nicyo bivuga akaba kuri hafi cyane cyane muri iyi revolution twenda gutangira cyangwa se mushobora gutangiza igihe icyo ari cyo cyose. Kizito Mihigo hafi yanyu arahari. Ibitekerezo mwabitanze rero. Abapadiri mu bavuganire bamenyereye nabi, benshi bari muri gereza. Abapadiri bari muri gereza. Ribu yatangaje ko igiye gufata ibyemezo byo gufunga insengero za Katolike mwakabyaramo. Ugiye kuzifunga? Abapadiri twizere ko nabo zatinyuka n'abepiskopi bakivugira. Ariko hari abapadiri nyine bafunze barengana, hari abateterejwe ibyaha bakoze bitagaragara, ariko kenshi bakunze no kuvugira abantu. Umuntu yakoze icyaha ajya kibazwa. Yaba padiri yaba musenyeri nta uri hejuru y'amategeko, ariko kubaziza ko bari kuvugira rubanda icyo ni ikindi. Kuziza padiri nk'umuhanuzi ko ari kuvugira abaturage, ari kuvuga inyungu rusange, ubimuziza we niwe uri mu cyaha. Ibyo nabyo ni imwe mu mpamvu za revolution. Nubwo dukwiye gukoresha uwo ni sereyuzo cyangwa use, nubwo dukwiye gukoresha ubwenge mu guharanira ibyiza, harimo no kwirinda. Abakristo twemera ko Imana ari dufiteho ijambo rya nyuma. Nta cyakuba bitabyemeye. Dukomereze hamwe turwanye akarengane. Umva urakoze cyane muvandimwe Sere. Guharanira akarengane, guharanira ubutabera, kurwanya akarengane ni inshingano y'uwemera Imana wese. Reka mbareke muri uyu mugoroba muri iki kiganiro ijisho rya rubanda, twifuza twese kumera nka gutera intambwe uriya mwana witwa Sofia ashaka gutera. Ni ukuvuga niwumva mu mutima wawe ubonye akarengane ukumva hari icyo ushaka gukora, witinya ngo ntegereje ko abandi babikora, gikore. Ariko ifirimbi yawe nyabona nicyo gikorwa cya mbere muri iki gihe, kugira ngo utagenda wenyine, utishora wenyine, wenda ntibigire icyo bigeraho. Ariko witinya niba wumva bikurimo, yenda n'abandi muri kumwe bibarimo, tangira. Umunsi umwe uzatangira n'abandi bagukurikire, ubundi akarengane kabe karatangira. Ikiza cy'urugamba rwo kurwanya akarengane iyo byatangiye ntibihagarara. Bijyana no gutsinda udutego duto. Tuvuge nka kuri ya Sofia yavugaga, yasohoka n'abandi bakamusohokaho, iriya mifuka bari batwaye zirantoragura amabigiza zitwaye yose bakayigarura. Abantu bashobora kugira ngo birangiriye aho ngaho, ntibirangiriye aho. Icyo gitego batsinze gihamagara igikurikiyeho. Ni ukuvuga ko ari Sofia n'abandi bamaze gutsinda ako gatego, n'ahandi hose n'akarengane kisumbuyeho barakataka kandi bakagatsinda. Nuko bigenda. Ikigora no gutangira naho gukomeza birikora. Banyarwandakazi cyane rubyiruko, ntimutume babanyara hejuru birabyorezo bitanu byavuzwe, bibanyara hejuru bibarenganya. Nashaka be polisi, nashaka be daso, nashaka be ingeragutabara, nashaka be Rwanda Revenue. Igihe cyose ari gukora ibintu byo kurenganya abaturage, mu mucyamure mumubwire ko atari inshingano ze. Ntabwo ari cyo yatorewe se cyahemberwa. Azabyumva natabyumva ibyo biramureba, azabyumva amatwi ye yahiye nk'ayihene. Murakoze cyane rero. Genda Rwanda uri nziza rwose. Rwanda twifuza kubaka, yaba yabaga nziza nk'uko umuhanzi yayiririmbaga rwose, ngo ihumeka amahoro.